Biroye Claudi. Ya mafaranga yawe nari nyazanye. Wari uyazanye? Eh. Byaciyemo neza se? Cyane. N'ibihumbi 150 byuzuye neza. Yanjye. Ubu noneho butike ubwo yuzuye. Tugiye gushyiramo n'inzoga. Nkongera inzoga hano hose yakuzu. Sibyo? Ariko uri umugabo mwiza Kristo. Ngaho yame. Nyiriwe. Nyiriwe. Mama arambwiye umwindi kibindi birashya. Bite sha. Fatirindas. Ah, orang ada ki. Yangan. Nona saku ji apa nama rajici? Washakaga ko bandya se niba barya abantu bakwiririrwe njye bazandya ubutaha Niko muba mwabuze ibyo mukora karere ngwino hano tega umutwe Wasanga bari mu nzira. Bamwirukanye gake uzi niyo bamukurikiza inkoni bakamuvuna akaguru ibyana bitagira ikinyabupfura gusa nabo barihanganye ubaye iki nta kinyabupfura bagira ndabizi Sigrodine ubize ntiwumva ubwo uramututse sha ubwo uramututse ariko se nabo babaye iki uri kwihutira gukubisa gusa oya cyabaye cyakaho